Ngo muri Amerika ngo ningerayo ngo sinzarya umutsima, ngo muri Amerika ngo ningerayo ngo sinzikoza ibiryo by'ibinyarwanda. Nyegera akarya umuriro. Jesus. Ngo ningerayo sinzarya umutsima, ngo nzarya amapiza na za burger. Banze kubirya, banze kurya agatsima kabakurije, banze kurya utwo duteke twabakurije, bagiye kurya amapiza y'abazungu, none babyimbye ameze nk'ibigurube by'inyamirambo. Ngo by'umuturage. Ah. Bakigana bakagenda bagatumbagana, amatama akagera iriya, ukakibyinisha ukagira ngo uri kwimura igifirigo. Mwarya ibiryo by'iwanyu, muri kwigana abazungu, muzi biriya biryo byaba birimo iki? Yego, nanjye muri Amerika ntabwo nari nzi ko tunza ningira nzarya umutsima, ntabwo nari nzi ko ninzagerayo nzasangayo ibiryo by'ibinyarwanda. Urumva, nari nzi ko nzaza nkarya ibiryo bindi ntazi, wenda ntigeze mbonaho. Ariko rero narahageze nsanga ahubwo ibiryo by'iwacu niho byibera sha, byiza byiza, bisa neza, by'umwimerere. Kaniraga akawunga sha. Ayo mapiza yabo ntabwo uzamakidigi birirwa biyahuza, nzareba aho zizabageza. Sinjye ibi ndi gukora ni ibiki? Tecnologia. Tekinolojiya. Tecnologia. Tekinolojiya. Ibyo byabo mwiganye n'imiziki, mwunyumvire umuziki. My father yambwiye nzaba umugabo, ntanabishaka nkazaba ikibwa. Yewe, ntacyo mvuze, mujye kwireba iyo ndirimbo, mumushigikire uyu mwene wanyu angegeramo.